tugiye kuririmba indirimbo ya 433. Yemwe abasubiriyo muva ikuzimu kwa Nyamutezi, mukarekura umusaraba ko muneshejwe. Yesu bwazagaruka aje kwima iyo ngoma ye, tuzamurebesha amasasate dufite ibyaha. ubwo utihanira gukizwa ukaturira abantu gusa ngo bakumenye kukijijwe, urushwa niki? Yesu bwazagaruka aje kwima iyo ngoma ye, tuzamurebesha amasasate dufite ibyaha. ubwo uri umuntu w'umwigisha wigisha abandi iby'Uwiteka, tubageze ku musaraba wigisha iki se? Yesu bwazagaruka aje kwima ingoma ye, tuzamurebesha amasasate dufite ibyaha. ubwo uri umunyangeso nziza ushitsa byose by'itorero, tusohore ku musaraba wizeye iki se? Yesu bwazagaruka aje kwima ingoma ye, tuzamurebesha amasasate dufite ibyaha. ubwo uri umunyabwenge bwinshi byose uzi no kubigenzura, kuyobewe iby'umusaraba bikuvuye iki? Yesu bwazagaruka aje kwima ingoma ye, tuzamurebesha amasasate dufite ibyaha. ubwo uri umunyengeso nyinshi utinya kwihana ngo ukizwe, wibwira ko ari uguhemuka, uzageza he? Yesu bwazagaruka aje kwima iyo ngoma ye, tuzamurebesha amasasate dufite ibyaha. ngiki icambu c'amaraso ye, wirohemo ngo mutindiwe, he kuba gace wasigaza katuhagiwe. Yesu bwazagaruka aje kwima ingoma ye, tuzamurebesha amasasate dufite ibyaha. ngiki icambu c'amaraso ye,
wirohemo wa mutindiwe, he kuba gace wasigaza katuhagiwe. Yesu bwazagaruka aje kwimingoma ye, tuzamurebesha amasasate dufite ibyaha. Yesu ashimwe. Reka tugende iyindi hano nyine mu gushimisha 435. Muze mwese abakijijwe abazinutswe iyi si, nimwikorere umusaraba niwubaneshereza. Umusaraba niyo bendera yacu twabakijijwe, twemeye n'isoni zawo niwutuneshereza. Umusaraba w'isoni n'irembo rifunganye, uduhata kwiyambura ibituremerera. Umusaraba niyo bendera yacu twabakijijwe, twemeye n'isoni zawo niwutuneshereza. Nuko twiyambure byose tumere nk'ayambumye, ukwitanze gutumwenda ngwisanga umwami Yesu. Umusaraba niyo bendera yacu twabakijijwe, twemeye n'isoni zawo niwutuneshereza. Twajaga dutinya urupfu, Yesu arugira irembo, ritugeza vuba cane mu bwami bwo mw'ijuru. Umusaraba niyo bendera yacu twabakijijwe, twemeye n'isoni zawo niwutuneshereza. Ibikangisho by'umwanzi n'inkintari ziritse, nitudatinzira yacu ntabwo azadushikira. Umusaraba niyo bendera yacu twabakijijwe, twemeye n'isoni zawo niwutuneshereza. Uzura n'Imana vuba kubw'urupfu rwa Yesu, amaraso y'umusaraba niyatwuzuza nayo. Umusaraba niyo bendera yacu twabakijijwe, twemeye n'isoni zawo niwutuneshereza. Twajaga dutinya urupfu, Yesu arugira irembo, ritugeza vuba cyane mu bwami bwo mw'ijuru.
umusaraba niyo bendera yacu twabakijijwe, twemeye n'isoni zawo ni utuneshereza. Ibikangisho z'umwanzi n'inkintari ziritse, nitudatinzira yacu ntabwo azadushikira. Umusaraba niyo bendera yacu twabakijijwe, twemeye n'isoni zawo ni utuneshereza. Uzura n'Imana vuba kubw'urupfu rwa Yesu, amaraso y'umusaraba niyatwuzuza nayo. Umusaraba niyo bendera yacu twabakijijwe, twemeye n'isoni zawo ni utuneshereza. Umusaraba niyo bendera yacu twabakijijwe, twemeye n'isoni zawo ni utuneshereza. Haleluya. Amen, amen. Tugiye kuririmba muri Yokovu 237. Mwokozi wangu ni mwamba bora, ahadi kama milima, zaniletea amani tele na mibaraka daima. Katika mwamba ni raha kuu, baraka tele kutoka juu. Nakao na starehe, ni heri sana milele. Katika mwamba ni raha kuu, baraka tele kutoka juu. Nakao na starehe, ni heri sana milele. Makimbilio ni mwamba huo, katika teso lolote. Nisikimbie adui kuu, nishinde katika yote. Dunia yote ikitingika, ahadi zake hazipunguki. Nakaa humo nina starehe, ni heri sana milele. Dunia yote ikitingika, ahadi zake hazipunguki. Nakaa humo nina starehe, ni heri sana milele. Nakaa mbali ya uzalimu, hatia dhambi hukumu. Na kwa imani nikisimama, adui atakimbia. Nayo mawazo ya giza tu, hayatapata nafasi huko. Nakaa humo nina starehe, ni heri sana milele. Nayo mawazo ya giza tu, hayatapata nafasi humo. Nakaa humo nina starehe, ni heri sana milele. Nafurahia baraka zote za ulimwengu wa roho. Karama hizo nalizipewa katika kufa kwa Yesu.
hakuna oga na shaka huko, hayatakuwa manunguniko na kaumoni na starehe, ni heri sana milele. Hakuna oga na shaka huko, hayatakuwa manunguniko na kaumoni na starehe, ni heri sana milele. Amena. Reka turirimbe iyi ndiyo mu Gakiza ya 90. Mirongo cyenda mu Gakiza. Imana y'ukuri, komeza kunyobora, urancishe mu nzira yo gukora ibyo ushaka. Mwami, kubaho ntagufite bintera ubwoba n'amaganya, ndetse byabasha kungeza no mu rupfu vuba. Mwami, kubaho ntagufite bintera ubwoba n'amaganya, ndetse byabasha kungeza no mu rupfu vuba. Ibyiza mbona nibi, kwizera umwami Yesu, no guhora ngendera mu nzira ye ntunganye. Nawe yemeye kuja ndinda, ndetse no kunyobora neza, ampesha no kwinjira vuba mu mahoro ye. Nawe yemeye kuja ndinda, ndetse no kunyobora neza, ampesha no kwinjira vuba mu mahoro ye. Ubu urugendo mfite n'urwo kuja mw'ijuru, umukiza niyari, nanje nkwiye kujayo. Kandi umunsi nzaba ngezeyo, nzamuhimbaza n'ibyishimo, nzanezezwa nuko ari we wanguza amaraso. Kandi umunsi nzaba ngezeyo, nzamuhimbaza n'ibyishimo, nzanezezwa yuko ari we wanguza amaraso. Mw'ijuru isi huzuye umuruho n'amahane, icyo nkenera cyose simpera ko nkibona, ariko ku munsi mukuru ubwo nzabona uwacunguzi, niringiye kuzabona ingororano yanje. Ariko ku munsi mukuru
ubwo nzabona umucunguzi niringiye kuzabona ingororano yanje mu ijuru sinzabona abanzi banje ukundi nta n'icyo nzahabura mu ijuru ry'amahoro nzashima Imana mvuza impundu nti haleluya haleluya nzarambura amaboko mpimbaza umwami Yesu nzashima Imana mvuza impundu nti haleluya haleluya nzarambura amaboko mpimbaza umwami Yesu mu ijuru sinzabona abanzi banje ukundi nta n'icyo nzahabura mu ijuru ry'amahoro nzashima Imana mvuza impundu nti haleluya haleluya nzarambura amaboko mpimbaza umwami Yesu yewe nzashima Imana mvuza impundu nti haleluya haleluya nzarambura amaboko mpimbaza umwami Yesu